kwishyura inzu urumva ari kuri yawe abakwa nyina buri kimwe cyose arakibona niyo mpamvu na akunda kuzana imikino mu kazi niyo mpamvu rero afite studio imamo franga amafaranga yanganaga iki yo kuvuza Noza Dorimbogo kuki atajya kumuvuza aba diaspora bamuhaye amafaranga make muri iyo minsi bakunda bazima mani nako bakunda abapfu oya nyine bakunda abapfu n'abazima ariko iyo cyane cyane abapfu bagiye beta bakunda icyo nabonye nako naririye kukiriyo bano bajama nyine yarize kuko yamubujije ibirayi babahaga uza amafaranga ambwira babaga ngo amafaranga tujye na Dorimbogo twaryaga ngo baze ngo tuzakora ubukwe ngo umwaka ngurangiye ibyo se ngenda bihimbye ntago muzi ko Dorimbogo yari afite ubukwe na Dr. Time ngo mungu umwaka urangiye ga pranka nyine rero izi pranka zose rero bakora ngo basezeranye mwana sazi rero urugero ntango urugero nka Sadundu uri kujya kwiyambuka ubusa n'umuntu w'umugabo ufite umwana n'umugore ndabivuze bishyize aha ngaha kuko nta cyamariye nta n'ikintu dupfa dupagara n'icyo dupfa uzi ko nabonye na video yambaye ubusa biraba ari gufera ngo nabaganga urumva yambaye ubusa budori mane tugira ngo nyi ako kae mane guzira kari pra rese bari yababwiwe n'iki bari bafite drone irajya kubashaka ari cyangwa n'ibintu baba bateguye ngo turabagwa mane ngenza nkiri kuri hanze buri munsi Yes, nyamuzo kanizera ko umeze neza uri hose mu cyo gitanukanye burasoraza uburengezo amajyepfo amajyaruguru of course mwenyewe nitwa cheketu ngoto cyane nabana ukina nabanye n'uso batanukanye mu cyo gitanukanye usibanganya inkuta asenye agatanga isana mitima kubakurikira Kigali news 5 ramamagaye fani wanyitabye ukanyikirize Karame. TikTok kuva na cyane ni ki Pedro Fani. Aho cyano ni Fani TV desa seka. None se gi. Eh TikTok. TikTok ni ki Pedro Fani. Nyine nari mvuze YouTube channel. Wapi waravuze TikTok. Nyine ubwo byose zabihuza. Ameze neza nkuko mubibona nabo dukurikiye mu kanya gato. Kandi mfite mu hostinga kuri TikTok aza kujyagirana no live. Duhurire kuri Noza. Muri TikTok live mukaye. Yego. Izere ko mumeze neza abari muri Oman, Saudi Arabia. Abari mu Rwanda rw'imisozi igihumbi abari ebodirigado ahari ingabo z'u Rwanda rwose ziri mu butumwa bw'akazi twizere ko mumeze neza cyane ku imihanda imaze iminsi yandura numva byinshi byatandukanye numva abantu bajya batandukanye ariko mwari mukumbuye Fani ariko nanone hari ikintu kigize gute kimbabaje aka kanya kinzanye hano maze kubona nde Fani ngo yahindutse umurezi BN Fani nabibonye ahantu byatandukanye Fani tutarajya kuri ibyo ngibyo koko ukundana na Dr. M nimba ari Dr. he simbizi twarashwanye abadukurikiye turi mu kiganiro ariko turi no kuri TikTok imuvandimwe turi kuri Kigali News 5 turi live Dr. M koko Fani murakundana bya nyabyo rikubwira ngo twarashwanye nabonye adashobotse mwarakundana gase twari tubitagiye ariko nta nubwo twabikomeje ariko nabonye ntazi ibintu arimo nanjye ndamureka ko buri mukobwa wese afashe kuri YouTube avuga ko bakundana uri mukobwa wese ajyanye kuri YouTube akavuga ko bakundana gusa ndinde yo kwirirwa nirukanwa ku muntu umeze gutya nigeze twize gukora ikiganiro Noza ramutipe ukora kwa gasuko bajya bamwita nde ntabwo nukambwira amazina y'abandi banyamakuru nyamutipe muremure arambaza ngo Fani ngo kwigize kuba umutinganyi ngo gutya na gutya nyine aransobanuza ndavuga ati ngiye byarabaye kera
mbabwira n'impamvu byabaye mbabwira ko nabivuyemo haciyemo imyaka ibiri nanakijijwe na ibyo bintu nakibikora kera kabaye Dr M yasinze dukoze ikiganiro aracinza ngo Dr M yasinze sawa nyine shamani ni bakazaje baza ngo babereke imbere ya kamera ko arabere naye ndazinko sinjya kubeshya arangije anchinza buryo ki ngo ndu mutingayi kae namubwiye ngo byarabaye kera mwarakundanaga mwarakundanaga kuki se yagusebeje umukunzi wa batika yewe ni nko kuko ndi wambaza ikintu kigeze kubaho nkagusobanura uvuga ati kigeze kubaho gutya na gutya ariko ibyo ngibyo sinyishaka no kubyumva nabiretse kera sibyo nyuma abigira beef kubera ba diaspora yo ngo bamuha amafaranga ari bamubwiye ngo fari ntugomeza go ariko aba yamuha kubera ari bega bisobanure afite ba diaspora be ngo bagera ngo mwijana bamuha amafaranga ngo rero ngo baramubwira ngo fari ngo ntago byakunda umuntu ngo w'umuresbe ariko yamuha kubera marihemu amakuru mvuga amahongo n'amafaranga uko bavuga ngo abana be ngari cyo bohereze reka nsobanure umutipe abagize atya ndamubwira ati ngiye mani biriya bintu ni ibintu navuze ko twigeze kubikora wowe urambwira ngo abantu bari kukubuza kufanise nimba bari kukubuza nimba batanze bavuga ngo we ngo naguzwe ingo ibiki ngo nago bazi ngo ibyakoze ndamubwira ati ngiye impamvu nabivuze nuko social media yose izi neza yuko ayo mafuti nigeze kuyakora rero ntago urajya guhakana ibintu kandi barigeze kubibona ahubwo nanone sinavuga ko nyibirimo kuko narabiretse nakirira Yesu umwami n'umukiza sibyo Dr M abigira intambara ngo wapi ngo wabivugiraga iki nonese ko bera ibyabimbajije abanyamakuru bawuvuzana nimba bakubajije ikintu ngomba kugisubiza nkuko bakimbajije kandi kindi nabonye ngo nigeze gukora icyaha runaka nkakireka ntago ariko uvuga ko watigeze kugira iki ariko fanize ko umaze hafi umwaka icyo wabivuyemo ni umwaka imyaka ibiri igiye gushira ibyo nabitanze aho ubuhamya nkora buri kimwe byose ngenda nabi nanabireka burundu abadukurikiye bakumbaze kuko twamwabonaga kwezi kuri no cano ku ikintu cyambabaze kuba twakora ikiganiro mana akagumeza kunciza ibintu nzi ko naretse bya kera ngo nuko aba diaspora be bamubwira ngo singomeze gukorana nawe mana reka ubwire buri mukobwa wese uje kuri kamera avuga ngo ni sheri wawe wahisemo kamwe ukamesa kamwe nasuko nabonye ariko na misere kandi na ko mister ni misere kandi misere ngo yihebe ngo element none se bibihuzwa barirwa na buri munsi aba bagiye bose barirwana kuko ejo bundi yaramaga ngo tuye gukora gwa salo ngo akenshi ngo garagaze ko mukunda ngo kurenza nge ngo we ngo kandi akuna element kandi nge imbere kujya iyo ba yaramamagaye akambwira ngo kakwingo nimba byanze ngo reka cyaka umuntu ndi mvuga karaga twikorera none se urumva nge ni ibintu bira kuko ikintu cy'ambere adazatuma kiri kuri hanze nge nago meza kontsaza zashira kuri hanze ubundi reka bivuge byose hasi wamenye umukere ko n'ubundi nanuzana nanuza byahuriye hanga wakunganje nibere mu kiganiro ansaba ikiganiro dukora ikiganiro twese tukagira kuri channel zitandukanye arambwira ngo ubundi byagenda bite ngo nyuma yuko ngo tuvuze ko vava yitabye imana ngo tugakora boro tuvuga yuko ngo nkundana nawe sibyo arangije ndavuga nta kibazo channel kazanzani ya channel twajya gukora ikiganiro agatera nk'abacano nk'atanu atandatu kandi urabizi ko nge ntajya nkora batanyishyiye mareyo ngavuga tubona ubufu ngenda kuri ikiganiro kimwe kuri boro zingahe zose kuri chano zingahe zose nta n'umwe wanyishyuye nari nzi ko tugiye gukora kuri yanjye n'iya Dr M Dr M abanza kubigira intambara akira kiganiro niwe kizahanyura ariko sibyo niwe kizahanyura fan ubana cyane anakihanyuza niwe kizahanyura ngo mfunge umutwe ngo ibiki n'ibiki sibyo cyara kabaye akayambwira akajya ntegeka ibintu agategeka n'abanyamakuru bagiye kutubaza ngo ibintu turi bubazweho nanjye yarambwiye tuyo gukora ikiganiro ngo urambaza gutya navuga gutushaka ko turika imitwe y'abantu urimo kubeshya noneho bwa mbere yemera mu kiganiro ko afashe umwana wanjye ejo bundi yasinze yivuyemo ngo nge sinafashe umwana ngo utari uwanjye ngo umugamo wundi mpita mubaza nimba wafashe umwana utari uwawe kuki ufashe uwa dore imboga ikigaragara cyo ntawe ufashe nimba uvuga ngo ntibafashe umwana wanjye uko turi inshuti dusuhuze Gerard Mbabazi sibyo na Ndimbati nibo bagira uruhare ku rwanda ntabwo yigeze afashe umwana wanjye pe sibyo kubivuga gutyo sigeze afashe umwana yashaka kwirira ku gera imwe nzaza nyuma n'umuceri hanze none aba birirwa bagira wavuze subura utavuga nge ndavuga oya nari we wiceceka turi zamwirwa mubeshya abantu
Docteur reka kubesha abantu. Arangije ibintu byose yivamo inyuma ya kamera nubwo twavuze ko wavuze mu kiganiro iki niki ngufasha umwana wa Fani. None ukabungu bwo none aho uri kwivamo ukavuga ngo nta mwana ngo nafashe ngo ngumugabo wundi. Ubwo ngubwo aho batazavuga ko udafasha umwana wa Noza nihe. Nimba baradetinze bakabikuramo simbizi. Nene namusabye ngo icyo kiganiro nuko azagishyira hanze kuko kirimo ibintu bidasobanutse. Kumujye mwinshi rifite jeho ni mbona yagishize hanze nge naragisibye kuri cano yanye naye ngiye kugira ko aho bakubeshyeraga basingire we aracya prodinga bro ntagaruko kucya prodinga byananiye yego ngo ngushire hanze ko wivamo ariko ubu ngubu ukuri kose mana ushaka ko nkuvuga nako burira ibyo mwaryamanye mujye kubivuga se ngiye nawo nige ndyamana n'abantu bakundanaga nago wamuha gatundo nago nigeze ndyamana n'abantu wamuciye amazi ngakunda kwambara ibipapu ngiye kandi yari prank ahubwo yashakaga ngo abashaka umuntu bagiye gukora prank bakundane byanyabye kandi byo si byavamo ubushaka kuyobora umuntu nimba dufuze ngo dukore gukora prank yuko ngo turi gukundana wowe ukazana ngo ibintu by'urukundo byanyabyo buri mwanya fani nijoro sanga ejo arakamamagara ese bro urahamamagara uranyishyura nakazi kawe ku buryo nyishyura nago tugira kuri tere ugazana cano nk'icumi nkavuga ndi ngiye singorera ku macano atanyishye nzi ko ari yange nawe tuye gukoreraho nese mane twagiye tubaseriye mu buzima bwacu ngo ntiyakora ngo ikiganiro ngo kigende neza ngo atataye makano ambwiye ati mane iyo ugataye murabyica byose ukabihuhura ibaze ko twakoze boro hano ndi gufuhira element elementi ankuye hakaguru nari mushyize akaguru dukora bora ndi kumufuhira noneho umujemo wakajya yisekera nyine bigaragara ko bitamurimo bitamufashemo arangije nyuma ku icyo kiganiro yandikaho ngo ni prank wumvishe none se reka nkubwize ukuri nibyo byose uri gukora ngiye kuvuga ko ari prank kuko nubundi ntabwo mu bantu bose bari kugendana kuri izi kamera kuri izi cano hirya no hino simvuze ngo bagufashe ariko bitege katara oya niba ashaka umufashe ujye gufasha abana baroza icyo nzi cyo gihe rimwe na rimwe kuko twapanze kujya guhadura imbogo birapfa kandi amafaranga bari bayamuhaye nese yigeze ajya sibyo mu minsi yashize ngo ari kwa gatandatu hari ikiganiro mwiza mubona mu minsi yashize ngo tujya kwadura imbogo wapi araraya sinze kandi twapanze akazi amafaranga baba yohereje nyine buri munsi ngo ba diaspora be ngo bamukunda ngo nimba bamubajije ngo Fani ngo baramumubuza hambwa nyine impamvu wakukumbuza barayizi ko ndigize kugacishaho kuri YouTube ngo wapi ngo naguzwe ngo ibiki namwe ati bro banaguki ngo nagonze ibyo nta kibazo bro amafuti nakoze yarebwe n'abantu benshi cyane bashoboka nimba rero udumvisha ibyo nkubwira nimba ushaka ko tuvuga ngo turakundana ubwo ni tanu kwa tanu tuvuga ko dukundana ijana ku ijana ibintu byo kumbwira ngo ndagukunda mu 60 ku ijana ngo byerekane ngo aho ngo bishyiremo ngo 40 ku ijana ngo kugira ngo abantu ngo babone ko ari njye uri kukwinginga uwo singe nabikubwiye uwo singe ahantu nimo ndabona kuri bino bora ashaka gukora zino content aja gukora no kugira ngo yerekane ko mukundana bakomeze bamuhe wowe icyo si niki bari kugira ngo wowe urumva abashaka yuko yerekana n'abantu kuba ari kukwinginga nyine wowe urumva yashaka kwerekana uko urumva umushaka kurenza uko wagushaka kandi ikindi ntiyatuma ukora n'ikintu cyatuma nawe bakwihera amafaranga ese ntabwo ubyuka amagambo avugaga ntuza nyakwigendera dore imboga ari mu bitaro arangiza nyuma ajya kwiririsha amarira hejuru yuko ntuza dore imboga yari ameze apfuye araza nguza amafaranga uzi ko nari kwambwiye nguza amafaranga ngo bari bari kuduha ngo ngende ngo dore imborogo turi kuvuga yuko ngo tujye ngo tuzashyingira ngo mu kwa 12 ngo umwaka uzashira ngo ariko dushyingiranwe kandi umunyamakuru wazanye iriya prank nawe ndamuzi na dore imborogo ndashyira ukuri hanze ko mutigeze mukundana na rimwe itsinde sinzi umuntu ndabizi ntabwo bakundanaga dumba yigeze kumubaza ngo ariko ngo wigeze urya dore imbogo ngo arikiriza sha dore imbogo ko atari indaya uramubeshya mu biki aho aryamye aruhukire mu mahoro ko atari indaya uramubeshye mu biki ibintu muvugire inyuma ya kamera nibyo bibigeza yabafata ama video n'amashusho uburenye kubyerekana cyane cyane ubusinzi bwawe nzabufata rimwe wowe wigira ngo uri umwana mwiza nzabufata mbiza ko bibyerekana anga mani nanga umuntu nkora mu bwongo nzafata ubusinzi bwe none se na yesa nzaba ikigoryi bro akabaro eh aya sinza bi vanire mu mujinya mwinshi ate ariko bigaragara ko washaka kuba igikoresho cyo kugirango ajya kuriraho ariko ubona ko dotayemo arashagara ye none se bibaze kujya gukora ikiganiro basinze igiye gukora ibintu ubone
ukavuga ngiye gukora prank uzikora uri sere kugira ngo nabantu badukurikiye babone ko ibintu ari byanyabyo sibyo none umujama niwe abinsabye ngenda ngarambye ati kubera yabonaga vibe nifite yarambye ati none se nimba ufite cyano nanye nka mfite indi waje tukaje dukamera ugashyira kuri cyano nanye nkashyira kuyanjye ndabona ntaribe none mu kwa prodinga mbona ibiganiro byanyu nibirebwe arambira ngo ujyande ka Dr. M ngo niyo branding ngo za yitirebwe naranditse ho Dr. M biranga bro na urabizi ko yo handitse ho fani urebwa Luka zagira yo wirigo yiyemera cyangwa wirigo wishyira hirya niyo hino brand zirahari kubatse izina ryera mane wowe uraza ngo nuko ubonye dore imbogo ngo urasaze shuti yawe nagaruko bakina ntago ruko bazikeye baza nkubwire ngo ntagaruko bazikina nitu nakora prank ugimeye kari prank ako mwizo prank n'ujya gukora akazi ubigira serie apana ibintu byo kuza handitse amenya yawe mane ntago turusha amenya cyiza nazivuyemo Nago turusha amenyo meza ubu prank nagiye gukora ikana gusebya byatari cyari kuzakurenga nuko nkugirimo nkaza kuvuga ko kuri ariko abantu bumvishije nyine oya nari ngiye gukora prank yatuma zicuza ubuzima bwe bwose abantu bose bamwanga tuvugisha kuri iyo dushaka nk'ikintu tugakora bya bindi twakoraga umuntu yasaze byagenze gukena gutya sibyo tukavuga ngo ndi Dr. M nyuma yuko fana ikondanye na Dr. M Nawese agira asara dore imbogo yarapfuye. Mbwiza ukuri ko ari mu diaspora wazongera kukwemera utera umwaka gutyo. Ubundi se uzi iyo twasaga twajyaga mu kiganiro Rocky niwe waje arambwira ngo Stephanie ngo ko Dr. M ngo yakoze prank ngo avuga ngo akundana na dore imbogo. Agashira amezi nk'ata. Dore imbogo agahita apfa. Weho ubwo nturi mu marembera. Noneho nongera kwigira ubwoba gutyo. Niyo mpamvu byahere bwira Dr. M ngo ngende kubivamo we akajya kunsebya kuri kamera. Man, kiriya kiganiro twakoze ugasura hanze. Twagikoze, ntagaruka ngo nari naje usuri wawe kukuba kwa mama wawe, ntagubi wawe. Sibyo? Twagikoze tuvuye muri shoot ya film. Turi gukirana mo film nge na Dr. M. Turaye dusaje kiganiro, nani dushoje shoot tarata tuvuga ngo reka dukore ikiganiro. Dukoze ikiganiro, man, mbora hesa bigira intambara abitangira kuvuga ngo fani n'umurezi bene ndamusobanurira nyuma ya kamera ndabwira ati mari ko nakubwiye ko ibyo bintu byabayeho kera ukaba utangiye kubigarura kuba aba diaspora bari kuguha amafaranga bivuze ko waza kunsebya nushaka kuvuga ko duhagarika urukundo ahako ntuze kunsebya imbere ya kamera sibyo arangije ajya kunsebya kuri Dr. A sinkubeshye sinjya niyenza ku muntu utanyenjejeho icyo kiganiro narakwinginze ngo uzagisibe niturize uranga ugishyize hanze ugiye no gushaka no guhuneza abanyamakuru ngo dukore dusebya fani ngo kongo byageze gukena gutya ibyo ndatuza none urengejeho byabavuzwe ariko nge si abanyamakuru yashatse fani twabanye neza fani oye abanyamakuru yashatse fani ntacyo mushinza ngo abaze bakora ikiganiro bamvuga ndavuga ati Dr. A sinjya ngo uvuga yo ngiye mu bindi biganiro Why waza kunsebya kuri kamera? Nyamara Dr. A. Akenshi twaya tuvuga n'abasinze nasanga yo z'ijoro turi gupanga plan z'ukuntu turakora mu gitondo. Umunsi. Ako reka ndebe ko ntoza recorder zifite imana. Ngiye nanga agasuzuguro bro. Sisibira akariramo. Aya nango. Nimba dufanyiza akazi imana n'akazi. Ni ubwo bugoryi bwanyu mujye mu bushyira ku ruhande. Nge si nkunda ubugoryi imana. Stephanie yarakaye ndakurahiye. Umujyamara kurakaje cyangwa watinye nawe kuyitupfuka muko kurikiranya kwigende ariko bajya bavuga ngo ari amaraso ngatera imikasi oya ngiye ngena nagize n'ubwoba kubera izo mpamvu kanumve n'azivone wowe kutumeye ko ko mubeshya abantu kugira ngo oya yavuga ngo ni prank duye gukora ahubwo nkabona ibizanye mu bugoryi Badaspo mwaje munyihera amafaranga abone ibirayi byakibwe. Eh, ngabona na kaisanze kamuto. Umuntu uzanza no gukora inzaya mbivuga. Ko numva YouTube yanduye. Shatwebwe tuzifite de twarakubiswe abatumirwa nibo bunguka gusa Imana niyo nkuru ariko Dr. Mune nago kwiye kwitwaza ngo uvuge ibi ngo tujye guteka imitwe tuvuge ibi. Ego atetse umutwe beraguhira kwa Marihema arigendera na nyumura cyaje dufaranga baguha kandi abana be babiri ntago kandi nakanyenyeri ntago kigira kwinywera icupa ntago babikwiye rwose so by the way ndi kumwe na Fani ni umuntu tubanye imyaka igera muri 5 kuri YouTube channel gusari benshi bandi banze kuzabakorana nanyu ibiganiro abanyamakuru bagenzi banje babujije ariko ndacyakora
baragwetumukaye kwa Isiaka abandi barabanyangisha mujya mura nakora mujya munya ko nacitse intege ariko nitwigera tunanirwa kereka iyo twigirishije mwe mukana subscribe ku Murongo TV Kigali News 25 yewe mani ntangagesuzuye n'amafuta ko shafite telefone nziza mfana reka babwire bari 82 fana sa nabaye no no nabaye munyamakuru mbana cameraman bise tuzabyita gute ko ahinga bakumbe gitumo sigeye ni camera tumeze muri telefone ya fana ayibonye fana kamane kureba isa yegegege sa fani eh ari kinerekanye ago suni nagwa bivuze ubundi se niwa bivuze ibishye ubundi se niwa bivuze nese mbeshe mane bigende bi ngucupara bitwaye iki ko waryiguri yaro ari kuguye ako fani nambe nene iki bigende ni yavugize ngo tuzakora iki niki ukarakara mane nyine ukavuga ati ngiye mbivuyemo nabo zo yakora bira ibora abigira intambara mane washatse undi muntu mukorana nabwo ukabaseriye mu byukora pana ibintu byo kuzana imikino erega ibintu biba byiza ariko wabigize seri urumva ibintu biba byiza ariko wabigize seri iyo uzanye ubugoryi n'iyo mikino nk'iyawe ngo ni imiteto yo kwa nyoko ntabwo bikunda kuko natwe dufite ba mama mama dufite mama dufite papa dufite ibiki byose nta kintu tubuze ariko ikintu cya mbere abiwawe ndetse n'utazi ko Dr. Emma biwawe Man, njye nanga abantu nyine ariko hari abashuti banya muri Canada nabuze aba muri America nabuze nemero yanjye kuri screen by the way reka mbabwire ndabona yarankizeho ya masaha 24 24 ashira is format reka baze babwire ariko wamaye nomero zo tukamama mu kiganiro umva nisha kumwakira amagare wumva njye nanga Fani w'uyu munsi ni Fani uteye ute umeze ute ubuzima bwa Fani no buhe. Njyewe reka mubwire. Fani ndi kugwana no kugira ngo cyane nangiye mama franga. Nangiye mbeho neza rega mbaye nyeneye kubaho nk'umukobwa muri Kigali umeze neza ushima Imana yego ko. Icyambere cyo abajama b'i Kigali ntabwo bagutereta nashobora kugutereta atageze. Udasa neza. Kandi iyo usa nabi ntagashobora gushyiraho ibyo bishoro bishaka kubyihigira rero nimba ari ghosting atsigaye mostinga ndakeka abantu banjye akenshi n'abari muri America nabashyize muri group ari ukuntu njye mbabwira ngo dore bahouse shyira inzu urumva ari kuri yawe abakwa nyina buri kimwe cyose arakibona niyo mpamvu na akunda kuzana imikino mu kazi niyo mpamvu rero afite studio imama franga amafaranga yanganaga iki yo kuvuza Noza Dorimbogo kuki atajya kumuvuza aba diaspora bamuhaye amafaranga make muri iyo minsi bakunda bazima mani nako bakunda bapfu oya nyine bakunda bapfu n'abazima ariko iyo cyane cyane abapfu bagiye bahita bakunda iki nabonye nako naririye kukiriyo bano bajama nyine yarize kuko yamubujije ibirayi babahaga uza amafaranga ambwira babahaga nguza ngo amafaranga tujye na Dorimbogo twaryaga ngo baze ngo tuzakora ubukwe ngo umwaka ngurangiye ibyo se nyenda bihimbye ntago muzi ko Dorimbogo yarafite ubukwe na Dr. Emma ngo mungu umwaka urangiye ga pranka nyine rero izi pranka zose rirwa bakora ngo zigaga basezeranye mwana sasa rebo urugero ntango urugero nka Sadundu uri kujya kwiyambuka ubusa ari umuntu w'umugabo ufite umwana n'umugore ndabivuze bishyize aha uko nacyamariye nta n'ikintu dupfa dupagara aricyo dupfa uziko nabonye na video yambaye ubusa biri abari gufera ngo nabaganga urumva yambaye ubusa budori mane tugira ngo yasaze nyare mararya kana mu bishake nyi ako kae mane guzira kari plan rese bari yababwiwe niki bari bafite drone irajya kubashaka ari cyangwa ni ibintu baba bateguye ngo turabagwa mane ngenza nkiri kuri hanze buri mu itika ku bintu no kukibona ngo ni prank n'amafaranga bwo kujya tumujya kwambara ubusa tuvugisha uko usibundi kukiri ihera ikanihera kuri ibi bigoryi bijya kwiyandarika uranyibukije none nuzi gusoma buretse gato buretse gato buretse ukubise hasi nibutse nuzi gusoma somera gatoya urebe iki umuvandimwe yazize bya biganiro tujya dukora kandi bora kirosho buretse bitike mu gace imana imworohereza hari ariko mari kirosho nawe mani baramugambaniye
shitani kayuse yikoze yambaye pam yambaye jipo iri hejuru iki yamavi urabyibuka muri iyi dosi yimukoze ari pranka duka nyine reka nkubwire ako kuki nabo bantu babwira ngo ni bari ubusa bo batabatwara gatwikose haje batwika batwike ubuse binani uzicura bambye ngo namba kandi nawe wafunzwe uzira ko ishego kuri cyane wowe nazira gumuntu eh nyine zira gumuntu baje bahiga nange barantwara uko baramuzi nyine ariko eh none se twa tukihari abana tuzabyara tuzabaho ubuhe burere tubona ba data bambaye bibuno ku karubana yego kuri televiziyo nakoze amafuti menshi ako byara kubabaje umwana wanje ntago yahishimira aramutsa koze ariko amafuti nakoze nyibone ra video mutima warandi numve yuko we afite n'umwana ibaze no mudamu ubisezerana akabona abandi bana bari kumusereza ngo papa we yambaye ubusango yishyize mu bisheke ariko mu kiga umukobwa n'ikigo rye nawe afata amabere gusa arangije yambara ikariso ntasutiye bari ari wagera taruka mu bisheke mani mushaka gutwika ariko fane wazagaruka nyikorera abandi ari umuntu wamwe ngo ugikorera abandi kwa koraga za pranka ukabona amafaranga abigarutse nzarya duke ryamye kare ni nyagasambu za rero najyo nakora nge nzaza hano twisesengura ibyo tubona ibyo mura ku mihanda bivuge nubimbaza nzava turi abise ku karubanda ariko turimo turagambanira ngo ugire ubutumwa ugenere umuryango w'umuvandimwe babonye kiriya kibuno ikintu namubwira mani kuri ntago ariko batwika ariko se nk'umugore nk'umugore wicaye mu rugo akabona video umugabo n'abaturanye bakayibona uriya ni wa mugabo twabonye yambaye ubusa nako asemba kuri kwa nyirabuka ese tuvugisha ukuri ko mwirirwa mubeshya abantu barasara bakajya kuri kamera kiriya cyano ntago ari ariko nyine ngira cyano ntago ari nyine ngira cyano ngo ntago ari nani bikoresha agira igisekeje kanari bose afite imodoka ihoza mu igaraje nyabugogo buri munsi mu cyumweru ajyanye mu igaraje cure enye nimba mbeshye najye muri we ku gitiki najye muri komatera bimbwira ahubwo niyo imodoka imeze kuri amafaranga imurya akubye nka kangamba impamvu mvuza ngo imodoka nuko hari ikiganiro yakoze aravuga ngo urumva ngo ningo nagazongera ngo gukora ibiganiro ngo bamango dubumbi ngo dutanu ngo uzajye bamagara ukoresha imodoka yanjye umamagare ushyiremo esanse monukuze nese uzabuje kuvuga iki kirenze bibagirwa vuba si kwa kufera ngo numutinga yase yikuye kuri YouTube bamuhe bana yatangiye akorera ubuntu bamuhereza urumva bamwambika amakoma ari ikiroso umwambitse amakoma arangije ukorera ubuntu umaze kugafata atangiye kwivugisha ngo njye nta muntu ujya nkoresha ngo atamaye 15 byahere ndi wabiguha wambesereho nzajya mbabwiza ukuri yigize inyoni nyinshi ku muntu ngo ntiyamuhe ikiganiro atamuhaye 15 kandi tuzi neza ko hari n'ahakorera ubuntu tuzi neza ko hari n'ahakora 5 ariko ibintu byo kwemera mani mujye muvugisha ukuri ubone ku kima abasiga oya si mukize hanze nabo batamukurura ariko amadega akora ayo ni menshi ribibanye muzi ariko manzi n'umwana mwiza oya wenda nabo amafuti ariko babagaye kibuno cyangwa mutima warande ndavuga ati harahiye ko mari twakora amabara menshi ariko sinakwiye ariko azava ngo cyamuye views nyinshi ibihumbi ja kigiye kuzira 100 ngahe hafi igitanga ariko hari igihe cha muri dashboard ate muri 100 ariko ibyo wivugisha ni ibiki ngiye boro nakoze ejo bundi nimba cyageza mu 100 kugeza muri 300 ari ameza birarashira amari tugende twika twatwitse hari ubusabwa ari buri muri video yanjye ariko mwagiye mureka mari mujye mumenya gutegura boro bwoko ki ibintu byo kwizana ngo murambara ubusa nagiye imibiri yanyu twika bro natwe dufite imibiri twika ntabwo tuyambika ubusa noneho ufite agatafari nk'ako ngako cyakoze ufite akabuno kabi mbega akabuno nabonye ese reka mve mu kiganiro sicaye ucumira ahangaha ako kabuno kagukuntu kameze ntabwo ari umuntu wo kukajyana kuri kamera ntabwo ari keza ko kujya kuri kamera pe mbaze nkubwize ukuri n'uwo mudigera wongana gutyo ugenda asigaye agenda yegamesha
n'abakire ntago bagenda kuri agenda abaza ngo ngo ni inyama nyinshi arimo inyama nyinshi za ko ari byeri za buri munsi yagutse nayo ngo kugira ngo mwereke ko bikubaho noneho asaiza muri nyingo oya abaye ari byeri cyane naye nabanyaye yiza turango warugeze gute abantu bahanga bose bigira bere mani ngo nago banwe inzoga bantu tujye tuvugisha kuri tujya kuri kamera twaje kwitamo icyo ni cyambere mugera fan ndakwiyamye ibyo ngibyo tubiveho dukomeza akazi okay tureke inzangano gusa ngiye n'unkora mu bwongo nzaza ngo utanze n'unkora mu bwongo akugoragoza ukanga nkuko nagugoragoza no mujama akanga nzaza mvuga kuri kose ariko nugenereka kutukagenara neza ukareka kunsebya ntari binzabikora kuko ibyo byo uri kwivugisha ngo wabwiye uriya mutipe wonakire kure ninda bivuze se si wowe ubundi wabivuze wabivugiraga iki wajye ukontrola ibintu ugiye kuvuga mu kiganiro ikintu nzavuga kikankira hanze na libo yaranwaye nzijije umunwa n'ubungu ndacyaho ufite n'abantu wagiye ariko sinzigera nongera kuvuga amafuti bavuzaga ngo nakajya amo ibiganiro yagiye hera barimwe mufunga Aisha Aisha naye namubuza abantu bose bahora bambwira muri commentaire ngo Aisha bro reka baze mbabwire bazamushaka inyemera mba kose munsi ni akunda ko wariyo bazamamagaye se nkajya no kumureba basi yari n'inshuti yanjye ariko baza kumuntereranya ariko munzi mana baba YouTube barateranya ariko ikintu kimwe nakubwirira abantu mari nimba dufashe gahunda yo kuza kwikorera akazi mureke tugakore nta mwijyane nanda y'umujinya nimba bakuremeye uyarye nta muntu yakwatse nari nimba bandemeye nyarye nta muntu yanyatse ariko ibintu byo kuza guteranya abandi kugira ngo baturemere bro yagwa n'ubwo yakoze amakosa agahunga ariko hari utuntu tumwe ajya avuga nka mwumva benshi cyane njye nzashyira ukuri yanze bro navuze ngo umunsi muzabona naje niteze igitambaro nakijijwe ubu koko ndi kwinjira mu gakiza neza fresh oya ubundi kwinjira mu gakiza fresh ubundi nza umunsi nzakajyamo nkagahagararamo neza ukuri kw'Imana nzatanga ubuhamya bw'ibibera kuri YouTube byose ibi birirwa babereka nta kuri kurimo ukuri kuri inyuma ya kamera bro mutazaba muza ngo muvuge ngo umuntu we nsigaye nkora nyine njye nago naherukaga no kureba channel yawe sibyo bakunyangishije ariko kubera njye nta muntu wakunyangishije biri siri ariko ugiye nta muntu wakunyangishije eh none so nago uhamagara ngo dukore kandi nzi ko bakunyangishije njye nzagutumira siya ariko mbanze mbabwire mukazaye mureba ibintu abantu dushyira hanze kuri kamera ngo batuguye gitumo zaheze ko ari ibintu tuba twapanze wagwa gituma umuntu ku muntu mudafite iyi gahunda no kuri kamera ntarumene wajya kubona gaheze birangije si ni prank turabashimye mwe mwese mwe mudukurikiye kuri kigali news biya ni ibintu twapanze ibintu tubereka nibyo dushaka ko mubona ibintu tudashaka ko mubona biri inyuma ya kamera ubuzima bwacu uri inyuma twatwikaga yo kubu ngubu bamwe nabo nibo babisigayemo bya kera twarabijugunye babisigamiyemo nyine ndaje nzabashyira hanze kandi tugushimire